itanu umuntu atarya. Nibe nawe ni itanu gusa. Yesu! Siko njye hashize icyumweru, man. Jesus is Lord! Ayikorera sajya. Ugize ngo Sawa nyine, ntari. Wowe wanyibese ukajya mu gatsima ka desa kwa kazungu. What? Sha, nuko uzareba ukuntu umuntu azajya yifunga nyine ntasure kugira ngo adasonza, aho undi ni danger. Urabona na viyaje. Haramutse bahungu. Abana babaye kira mutavuga sha kira mfasha aka gakote we. Wowe inzara iri aha ntabwo yizi. What? Uyishyize mu mbwa nta nubwo yabasha no kumara. Ugize ngo Abana banjye mwe mwihangane, nanjye nibyo mvuyemo. Dore mvuye kuguza Karenzi 1000, arakibyemera, ariko ararambwiye ngo ntabwo kiboneka nonaha, ahubwo vite genda ukizane ubu ngubu avuye kukibona. Haguruka vuba bwangu ugende, Karenzi aguhe 1000 mvuye kumugura. 1000 yaboneka. 1000 cyose mu masegonda, mu masegonda. Ubwenge nawutaye mu mwenge, numvaga isi iri mu biganza byanjye, buri kimwe nacyo posinze jamajamate n'abacalenjinze umukunzi namuruzinze hayi zinkoreye ishyano, walahi nakoze amahano, oya sinabona igihano, gusa manyinya sinamukatira ihome nubwo ajya amemukira wiyogoje wambabarira, sinjye rwose n'akantu solidiya n'akantu, sinjye rwose n'akantu pfusha pfusha n'akantu, sinjye rwose n'akantu byatewe n'agacupa, sinjye rwose n'agacupa kwiyetezanaye mu Ese man, murabona ukuntu tuba twavuye pfira tukaza hano ku kazi? What? Kubera ibura ry'amayinite nyine. Gusa iyi wifi ni umuti, nuko nyine Covid yanaturaburije iki n'iki. Ibura ry'amayinite n'abagenti buzuye buri hamwe. Sha wahorana iki twagira ngo amafaranga yasimbuwe n'ubupfukamunwa. Yesu! Ye baba we, dore wa mujyama w'umunwa ngo ni JB, none umunsi uri bumukire JB w'umunwa, ariko ubundi buriya baramusharije, uriya mugore wenda niba bamusharije haje yashijemo umuriro. Umva, ntihagire n'umuntu umuvugisha, ntihagire n'umuntu umuvugisha. Wewe, oya oya, ndimo ndarota. What? Oya, ni mwebwe? Oya ariko, oya ariko ubundi reba nawe, ejo bundi tuwarete What? ya muviringo ari haraguru ntihabuze umuntu uyicukura, yabuze wicaye hano, none rero wibereye hano wibereye, reba nk'uyu nguyu wiyambarishije ubwenda bw'umweru, niko shaka uba ubona kwiyambarishwa ubuntu bw'ubwenda bizakumarira iki? Karimo kagucika, oya ugura akazi, urakazi. What? Waba ukazi, waba uzi ifumbire y'ingurube iri hariya hepfo, babuze umuntu uyitunga, kugira ko kiri kugucika, we waba uzi amafaranga arimo? Ndabona nta wabashobora da, ndabona mwariye karungu kambihorere. Ha, bro, no sha aba ibintu aba ari danger suse. Buriya rero reka ngire ikintu nkubwira. Ha, buriya ibintu mama muri kureba rwose, umva aba ari ibintu byubakitse rwose. Ya, ibintu mba nshaka kubabwira do aba ari akaba ari n'ibintu byubakitse, aba ari ibintu byubakitse, aba ari ibintu byubakitse, ibintu ngiye mba nshaka kubabwira. No, no, no. Shyiramo metero niko amabwiriza dusaba. Icyo kintu uvuze ni nacyo, icyo kintu uvuze ni nacyo. Bro, banahereye tono nguhiga ahantu hose, noneho sasa ngufitiye agahinda. Uriya mukobwa uko akamegera uramubona, undi muremure ukora ku gisenge uramubona? What? Ngaha noneho ukomeza unyihorere. What? Ngaha noneho komeza unyihorere. No, no, no. Ushobora ushaka kurwana? Njyewe se akareka. What? Yesu! Wowe nyine. Akareka ndwana. None se iri tafari hari umufundi uje kurihereza aha ngaha iryo nyine? Iri ngiri se niba narizanye se ngo mbyicareho, urumva iki ari ikibazo ko mba narizanye ngo mbyicarireho? Umva sha, nukomeza kumenyera njye nzaguca n'amaguru, ujye ugendesha amavi ukabimenyera we peti, cyangwa nzabanze nanagukora. Uzi ko njyewe nanahita nkuvuna amaguru we peti? Sawa, reka nkwihorere naniyicarire. Akaba umushinwa w'umushire utari umushire cyangwa umushinwa. Dore ibyana, dore ibyana. Wangabanyije ya magambo. None urankeneye se? None urankeneye? Gusa hari ibintu mbona nako abakobwa mbona nkahita mbona yuko ari ikimenyetso cy'uko Imana ikunda abagabo. Wewe wabwana, oya ngere nkweme, oya reka njye nkwemeza, mujye mwemera ko umuntu aba arenze. Sha imbehe binameze nabi. Sha mba mbona n'imvura igiye no kugwa ahubwo. Jesus is Lord. Wareka nkagusaba akantu gatoya kamwe. Ibyo nibyo mba nshaka. Ibyo nibyo mba nshaka. Kansabe rwose nta kibazo, kansabe. Wambabarira kankurayo umuteja wawe. Umuteja se aka ni akaboko. Ako urabona ko kaba kanabyibushye, kaba kanabyibushye, kaba Ngankuraho kanabyibushye. umuteja wawe. Ndabona bitazanoroha da. Se ubundi uri kureba iki? Se waretse nkareba, waretse nkareba. Ureba iki? Nakubwiye ngo noneho ngamva impande, mva impande. Ha, ndabona bitazanoroha da. Jesu. Oya bitazanoroha. Ne bitazanoroha. What? Bombo clap. Urasura hano nta soni? Uri gusura? Njyewe? Ese undi wavuye hehe? Akareka icyo gikorwa kigahitse cyo gusura n'inda wagikora. Ese undi waje hano gukora iki ko na telefone ufite ngo uri kuri wifi? Nyine. Nyine si cyo naje gukora nyine. Urambanga. Oya ngenge kubera bura n'abantu basuze ngenda nabaza. Doni bariye. Bombo clap. Ese nabaho uri kunyereka. Nabaho unyereka. Abantu nkawe nk'ubwo nk'abo waje hano gukora iki? Gutesha abantu umutwe gusa. Imisuzi gusa. Ese nta kuntu wareba ahandi hantu ujya kumbangamiye? Bizi niki gihasuze. Ndemberesi. Sister none se ngo biba bimeze bite? Natinye ko kambaza ngo bimeze ute, bimeze uko bireba. Yewe we. Akose oya nk'iri vumbi, oya nk'iri toka vumbi, toka. Toka. Ese uri kumbaza iki? Nagusabye kumanagura njyewe. Naba bahanaguye ivumbi. Yaza mu rugo mfite umukozi umanagura, namaguye nta kazi namuhaye. Look at the top of his head.